bageze ngo n'igisasu giturikiye muri hotel. Nibwo Puff Daddy yaje ambwira ati kini bikenze bite ko numvisha ibintu bikubita ndabwira ati n'uyu mugingo winjiye mu cyumba nta rushya afite. Uwo musore ahita avuga ati ariko ngiye ndi mu byaro wa Jaron yarije kureba. Jaron ahita amubwira ati man hano mu cyumba habereyemo ibintu by'ubusazi ntabwo wahinjira kabisa byagutera isoni. Niko Jaron yivugiye. Bifuse ngo uyu mugabo yahise avuga ati ibyo bintu kuko nibyo. Ni gute Jaron yanze ko umubyara yinjira mu cyumba basotsemo bambaye ubusa n'abantu b'abagabo babiri bari mu cyumba ibyo bintu by'ubusazi byabereyemo n'ibiki. None uyu mu bodyguard agakomeza avuga ati kandi uwo munsi mbere ko tujye muri hotel P.Did yari yabanje kunyuza muri shop tujye guhaha ibintu byo kugura utuntu mu bintu twaguze ngo yagiye kubona P.Did aguze twa tuntu abatinganyi bashomba mu dutafari twabo ngo tumuze ati ibintu bintu uguze n'ibyiki aranyihorera. Uwo munsi ajya guhura na Jaron hagashye. None kandi mu kirego cyagiye kiregwa na P.Did aregwamo usangamo mu ngingo ngo nyinshi hagenda agarukaho ukuntu P.Did yajyaga agura abagabo b'indaya. Hari hanze abagabo b'indaya rwose babateze abagabo nyine bigurisha cyangwa se bakorera ku mbuga ku buryo wandikira umuntu ati dukeneye serivisi yanyu muze hano. Byagiye bigarukwa ko P.Did yajyaga agura abagabo b'indaya atari na kenshi yaguraga indaya z'abakobwa yaguraga abagabo b'indaya kuko P.Did yaryamanaga n'abagabo akanaryamana n'abagore yari umubayi. Se bivugwa ko uyu P.Did muri icyo kirego ku murongo wa 71 bivuga ko ngo P.Did ngo mu bantu yasambanaga nabo bivugwa harimo umuraperi ukomeye cyane witwa Mick Mill ngo bararyamanaga bikavuga ko nanone witwa Steve J nawe ngo basambanaga. Amazina y'abaraperi ni kenshi twagiye twumvamo ngo ba French Montana ndetse Trey Songz n'abandi benshi cyane byagiye bivuga ngo bagiye basambana na P.Did. P.Did nanone mu mwaka w'1991 icyo gihe yari akiniga muri kaminuza ubwo yarataguye yaratangiye kujya amenyekana ategura ibirori aho yigaga n'ahandi hanze mu mujyi. P.Did yaje gutegura after party y'umukino wari wabaye wa basketball ategura show y'urubyiruko urubyiruko ruraza nkuko n'ababyivugira icyo gihe yari yateguye ko agomba kuza abantu byibura 2500 babaye benshi niyo sare yari yafashe ariko aravuga ati nagiye kubona mbona haje bikubye kabiri abantu baracucika nkuko ariko abantu baza ari benshi ku bwinshi gusura ama esikariye mbona hanze aracyara abandi nk'ibihumbi ku buryo abantu bagombaga kujya 2500 nagiye kubona nkabona muri sare arimo ibigera ku 5000 abandi mu ma esikariye bamanuka hasi bazengurutse inzu abari hanze none barusha ubwinshi barimo imbere kugeza ubwo abantu batangiye guhera umwuka abantu batangira kujya muri bakikubita hasi kubera kubura umwuka tabasi burahamagarwa polisi zirahamagarwa ibyo ni byabaye 9:01 haba kavuyo kenshi cyane aho ni kuri radio ku byombo bari guhamagara batabaza bavuga ati abantu barapfuye hano babuze umwuka ni mutabare kuri P.Did ariko ibyo byari ikintu cyiza kuri we avuga ati nateguye show harashya gutya hapfa umuntu icyo gihe guhera icyo gihe nibwo natangiye kwamamara abantu bose bahita batangira kuvuga turi abasore ibirori yateguye harashya kugeza n'aho abantu bapfa kuri we nyine byaramuneje nijuru urumva ari naho ahera avuga ati icyo gihe nibwo natangiye kwamamara kabisa ati icyo gihe urumva namamaye gutangira kwamara namamaye n'ubundi biturutse mu bibazo byari byabaye mu makuba yari yabaye ati hari abantu kugeza na uyu munsi banyita ngo uri intwari y'amakuba ati kuko buri gihe wabaye amakuba w'ubyamamariramo kuko yakomeje kugenda akora amabara kandi ayo mabara akozwe akayamamariramo ibyo bintu avuga ngo kuki wabaye amabara abyamamariramo nk'uko nawe abyivugiye mu magambo ye. None P.Did impamvu yivugiye ngo hari abajya bamwita ngo ni intwari y'ibibazo biba byabaye wakayita byungukiramo akaba intwari nibyo koko uyu mugabo n'impamvu wumva turi kuvuga ngo yitwa P.Did ntabwo ariko yatangiye yitwa nta nubwo iryo zina rye gikoresha cyane uyu munsi bivuze ngo uyu mugabo buri uko habaye ibibazo agenda ahindura izina ahindura izina ariko twebwe ntitubimenye hano ari muri televiziyo. I remember I got an invite from you once. This is true. Hano umunyamakuru kumbwira ati P.Did yajyaga anumira mu birori bye atari ko P.Did uburyo yagutumiraga mu birori bye n'uburyo budasanzwe ati P.Did yagutumiraga mu kirori cye akakoherereza invitation muri ya myaka ya kera ntugire ngo n'iby'ubu ngubu wenda haje itumanaho n'uburyo burenze ati P.Did yanyohererezaga yakoherezaga invitation yamara kuyisomaho ibirori bizabera ibiki byose wamaze kuyifungura ukahita ubona iyo invitation ubwayise yitwika iririmbuye niyo message yaguhaga urumva ko nawe ibirori by'abagazi ko biri bubere amabara ntiyashaka iyo invitation igira ahandi handi ijya cyangwa hari uwayi pirata ukimara gufungura invitation yaguhaye ubwo we yahitaga yirangiza ikirimbura ikitwika ku buryo uzaza nyine tu uyu ariko ati ibyo ndabyibuka rwose P.Did bivugwa ko ngo guhera mu mwaka w'1999
agitangira gusa nk'ugiye mu rukiko nyine cyangwa se kirego gitangiye kuzabuka kikajya mu nyiko nibwo bwa mbere yahinduye izina kugira ngo akomeze ashishisha abantu avuga ati izina nari mfite rigiye icyasha reka mpite nshaka ukundi kuntu nkoresha irindi zina icyo gihe hari 99 akubita umuyobozi wa Interscope Records witwaga Steve Stout yaramukubise haba kavuye gakomeye cyane muri club harashya icyo gihe P.Did amaze kuvonga aho yamaze kugera mu nyiko yatangiye kuburana icyo gihe P.Did bamuci amafaranga menshi agera mu 500,000 byo kugira ngo yishyure umuntu kubira ikintu byamanda ikintu yaye kubisoma umuyobozi baramurekura icyo gihe bamwitaga Puffy icyo gihe cyose 99 na mbere yaho yitwaga ngo ni Puffy ariko icyo gihe akimara kubona ko izina rye ryageze mu nyiko mu binyamakuru kuvuga ngo Puffy yakoze ibi Puffy yakoze ibi ese yita Puff Daddy batangira kuwe imiziki yatangira kuyikora avuga ati Puff Daddy ubwo abantu baba chance none umunsi arasana muri club hakabirasanwa ni cyagiye nababwiye wari wo mutwaje imbunda ni Jennifer Lopez icyo gihe bari bagikundana muri yo club na groove yari kwitwa Puff Daddy iyo iryo rasana rimaze kuba mu nyiko bakajyayo bikarangira ashyirishijemo bari kumwe w'umukozi w'umuhanzi yafashaga akaba ari wufungwa mu kimbo cye nibiki akamugambanira mwagiye mu bibintu byose nababwiyeho icyo gihe nibwo none icyo kirego kikimara kumera nk'ikirangiye mu binyamakuru yavuzwe cyane Puff Daddy yakoze ibi ese ahindura izina buki yatangira kwitwa P.Did Puff Daddy turishyira kera cyane atangira kwita P.Did nanone mu myaka y'ejo bundi ubwo mu mitsi heruka Puff Daddy nibwo twagiye kubona tubona abamurizi cyacyo gutanga ruswa ndetse no gutunga imbunda nyinshi mu buryo butemewe n'amategeko icyo kirego nacyo bamuciye amafaranga arakiburana kirarangira nibwo none yahise atangira kubabwira ati none ngiye nitwa Didi abavuye kuri Puff Daddy ahita avuga ati ngiye ndi Didi gusa uyu mugabo nanone mu mwaka w'2021 nibwo bigeze gusa nkaho abantu batangiye kuvayo bakavuga bimwe mu byaha bye mu mafuti ye cyane cyane abahanzi yari yarakoranye nabo atangira no kubasubiza imwe mu miziki yabo nibwo rero none umugabo yahise atangira kuvuga ngo nsigaye nitwa Love na n'uyu mutsi no kuri za Instagram yitwa Love kuko byari byatangiye kuzamuka ibirego ari byinshi cyane atangira kwita Love imbuga zose ikintu cyose avuze nta kindi kintu avuga ni ijambo urukundo ariko wa mu bodyguard akavuga ati ibyo byose ngiye kera bipangaga turi kumwe nabaga mucunga iyo ahuye n'ikibazo izina rye ryagiye icyasha mu mbuga nkoranyambaga ahita ashaka ukuntu arihindura kugira ngo abantu babe bumvira indi mu matwi yabo Diddy Rich takes a guy that once name was that after every tragedy he had in his life, he had to change his name. Puffy. Puff Daddy. Diddy. Brother Love. Ngira ngo urabyumva byose uno mugabo bivuga ati ngiye twarakoranye ndabizi buri kibazo cyose cyabaga yahita agahindura izina ngaho Puffy P.Did Puff Daddy agakomeza azamuka Brother Love hari igihe cyageze amara igihe yitwa Brother Love none ubu ngubu ngari kwitwa Love